Aberekeje vuba. Genda se, n'ubundi wari utegereje ko ubwusamo ibiryo, n'ubundi ubwo ngubwo ngo dusangire. Abantu nk'abo mumaze kubamenya, mujye mukora iyo mitwe yanyu aho ngaho. Ariko niba ni kuvuga ibintu byo kurya n'iki n'iki, bose aya magambo navuze niba yayumvishije, ashobora kuba yacecetse, ariko ari buze kumvunira umuheto, arandahira pe. Ava hano nkubwire, banguka, ndagukeneye. Bose aranyitsa ni mu bose arahimbaye, amagambo nayavugiraga iki kuko Imana yanjye. Saka, ndagira ngo umbwize ukuri amagambo wari ukubwira Tiyeni, kandi nabumvise ibintu mwamurimo. Ni ibiki mwamurimo? Ese rero buriya ibintu twari turimo turi kuganira ntabwo ari ibintu bigize biragize, mbese sinzi ukuntu Tiyeni ari kumbwira ngo hari ibintu by'uburozi bibaho, ni ibyo ngibyo twari turimo. Ibyo mbwira ntabwo ari byo. Ntabwo wambwira ngo uzashyiramo uburozi. Uburozi uzabushyira mu ki? Uzabushyira mu ki? Oya, mbese ibintu uri kuvuga ntabwo bijyanye, kandi nawe amatwi yawe uzayabangure. Nta n'igihe uzigera, nta n'agasuzuguro wagira. Gusa n'igihaguruka cyiza nkibwira ejo nifite urugero. Basi uraje umumanye ari nuza amataratara y'amabinga, none ngo ugiye kumbwira numwe ibintu byo kugutekera, ntabwo ndi bubikore. Rwose nubwo umenya ingoma y'intuza, ariko nakwitabye pe. Zaka, umva mubwize ukuri rero. Banza umpereze izo rinete zanjye. Banza uzimpereze. Akira bakabyara be. Ni ukuvuga ngo izi rinete nakubwira ko hari izindi undi izuba. Ni ukuvuga ngo ikintu kiriho ejo simpari ndagikabara. Hagira abana b'ingegera nsanga mu rugo rwanjye. Usize mu rugo aha ngaha nk'umugore. Noneho nsanga hari ibyangiritsemo nk'uko ubwashize byagenze uzagakora. Oya, humura, ibintu byose nzabishyira ku murongo. Bose si unyizere, ntabwo nzi ibintu byose uva mu bwisukuri. Tuvuze ko nari umugore wawe, ariko si ko tutigeze dutinga, ntabwo nabaye umugore wawe. Burya rero iyo umukozi ari umukozi mu rugo atekera umugabo cyangwa se nyir'urugo, ni ukuvuga ngo aba ari nk'umugore kubera ko buri kimwe cyose aba acyitaho. Nta kibazo rwose, ntabwo nzagutenguha kubera ko na mabuja nawe nagiye nawe mu mahugurwa. Ibintu byose ngomba kubikubikirana ku murongo. Inda n'ingofero yawe ijya wambara gutya nibwo bikubera. Ariko bose ngoma y'intuza wari ubimenye mu kanya, kandi ujya wirinda kunkubita cyane. Ukagabanya amakosa pe, sinzongera kugukubita. Burya kugukubita maze nawe mukosoramo akantu gake kugira ngo umenye n'ubwenge. None se rwose ubwo ngubwo ugiye kujya ahandi mwavuga ngo muzahora muvugande ibintu by'amakontineri za misumari, ubwo nibyo ugiye kujyamo? Nibyo ngiye kujyamo. Ejo ndaba ndi kabare neza kabisa. Gusa twamaze kuvugana. Sawa bose, ubu ntabwo wakaribira rukanyaruka. Sawa rero. Genda gutegura, genda gutegura. Sawa, akazi keza. Sawa sawa. Bose ibi bintu ndi kubona bisaba pe, umeze neza, urakeye ahantu hose, dore bagirana gutya bakakubona. Ariko rwose ubwo kumwe kujya ryahengamye hanyuma sawa, nubwo ufite akuma gatoya nabundi biremeye, n'umusatsi wako ubunyujijemo kamukushuri bikagenda neza. Reka ntabwo iyo usokoza iyi bayita amawivuze. Wivuze ntabwo ari ukuvuga ngo uko ntabwo. Sawa bose, ibyo bintu ushaka. Zaka, ubu nagiye kongera kunyigaburiza ingofero, rinete n'ibikapu byanjye n'imyenda byose. Ubu n'ejo hari igihe bizarangira banyambara ikariso. Uranya kumuririza abana mu rugo uragatora. Humura, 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 humura. Aho bose ubu kuvugiye ni ibintu bishimishije, uranakoze cyane. Buriya n'ubundi nari hari abajyama twari tugiye guhura, iriya kariso yawe ndahita nyambara, ariya gapira ngomba kukambara, iriya ngofero nkongera nkayicangamo, za rinete nkongera nkazicangamo. Ibyo bintu byo kugenda asa nabi, n'aba bajyama ngiye kubahamagara baze tube tubitirira imbuzi n'ibiryo, ndabaha mbage n'imiceri. Bose wawe uri umuntu w'umugabo pe. No, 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 no. No. Wavuze ngo garuka ahangaha kandi uze ntacyo uhinduye.